Nongeye kubasuhuza abantu b'Imana, ikaze hano kuri Zoom cyangwa se kuri YouTube channel, nkaba ngiye kubagezaho amakuru agezweho cyane abereye hariya i Kanombe ku kibuga cy'indege. Abenshi murahazi cyane, ni ahantu hagomba kuba harinzwe, hagira abantu b'uruvunjanzoka, abanyamahanga. Murabona ukuntu birimo kugenda, aba bantu barabafashe, bari gukora ibitemewe. Kanze mbanyuriremo muri makeya uko byagenze, abatabashije kuhagera cyangwa se abatigeze bamenya amakuru y'ibyabaye hano i Kanombe ku kibuga cy'indege. Hari abasirikari benshi n'abapolisi nk'ingabo za gisirikari bari mu myitozo bitegura uburyo barinda se hano ku kibuga cy'indege mu gihe hagize ikibazo kiba, ku buryo bahita bakoresha imyitozo bahawe bagahita bakubita haduyi. Uko bigaragara kose, aba bantu bashobora kuba ari bamwe mu ngabo z'igihugu bari kwitoza. Iyo bari kwitoza haba uyobora urugamba cyangwa se umukino utangiza urugamba, babanza gukora imyitozo. Ni imyitozo itandukanye bari barimo gukora, abandi bihishe, noneho uburyo bafata umwanzi mu gihe habaye umutekano mukeya. Abantu benshi kuri YouTube bagiye babeshya ngo ni ibyihebe, ngo bateye, ngo abantu ibyihebe babafashe. Mbabwira ngo mukore subscribe, mukora hasi kuri iyo nzogera. Ntabwo ari igisasu ngo kirabaturikana, nuko byagenze. Ni imyitozo bari barimo bitoza kandi bakorana umuhate n'umurava kugira ngo barinde umutekano wacu Abanyarwanda. Niyo makuru ahari yo kuri, atagira undi ubabeshya ngo bateye igihugu. Oya, igihugu ni amahoro, ni umutuzo, ryamusinzire, umutekano ni wose, ingabo zirahari, umutekano usesuye mu gihugu urahari, urivugira, imodoka ziragenda, abantu mutuze, mutuze bavandimwe, ni amahoro. Videwo zicicikana hano kuri YouTube bababeshya ngo iki n'iki, i Kanombe bahateye ku kibuga cy'indege, abanyamahanga barahangayitse, ngo ibintu byakaze byacitse, bagatuma utinywera n'icupa wari uri kunywa, udateka n'ibiryo. Ibyo ngibyo bari kugushuka. Icyo nakora, subscribe kugira ngo uzajye ukurikirana amakuru agezweho. Niba ushaka no kwiga Icyongereza, nabyo tujya tubikugezaho. Okay, ngutayemo kamwe muri ngo gutamo izi mvugo z'abarara, cyangwa se nguhaye nk'urugero cyangwa se nk'interuro zimwe twagiye twigisha mu mavideo atandukanye. When were you born? Wavutse ryari?